utenda gutanga nka kandi kugira neza undi urakoze speaker imana iguhereza umugisha amazina nasa nikabendera mutayi n'inshuti yanjye mutayi wadutoye kugukorera ubukwe imirimo twayikoze itakunejeje twihanganye wigenda wemuhereze amagambo yanjye ni make ntago ari menshi mvuga buhoro nakora cyane muhaye inka mutayi undi imana ishimwe amazina ni kakunini rwivanga mutayi turagerageza ariko ntabwo twabasha ibyawe urareba imirimo ya wananiwe no kwicara mutayi ngendera neza mutayi uri umubyeyi wanjye neza mutayi urankunda kandi ndabizi ngo nawe ndagukunda none mutayi wampaye inka neza none buri mwereza inka neza ariko nimurebe ngo mutayi agenda neza murebe agarukayo mutayi maze murebe ngo agenda neza abantu bakunda movement mutere mu ntoki yaduhaye amahoro meza mutayi na famire yawe abantu bose badutahiye kuko imana ibahereza umugisha mwibare mwakoze ibintu byiza mutayi abantu bose abatahira ubukwe akabatwerera akabakorera imirimo none uyu munsi nyago bakwishyuye mutayi imana ibahereza umugisha mushabe buri ku uyu munsi iyo umuntu akoze ibyiza imana nayo imikorera byiza n'andi ijuru rifashe imvura itagiye kwangiza ubukwe bwawe bose ishaha zisigaye bw'abantu bawe banyoye bakaba bicaye umugeni washyize mu kidahara uragira ngo bwe imvura iguye byabuze ubukwe bwawe kugenda neza imana niyibare nayo nimuyiterere mu ntoki yakoze umurimo ukomeye mutayi wibare we na mushabe mwembe mushabe niwe mbanza kuvuga mushabe wibare gukunda abantu wibare kugendera mu gihe cyiza cy'abana wibare kuramutsa abantu useka wibare kumenya mutayi ukamenya mutayi ukamenya abantu b'icyo avuze cyose ukacyumva buhoro kandi adashyizemo amani menya n'aha mu bukwe honyine umwana w'ubwenge yigiramo iyo kurabwira umwana utirukanka ugenda uzane soda dore abantu baraje yashyikiye nawe akazinduka agakererwa ariko wibare kujya tugutuma mushaka ugakorera mu gihe icyo umuntu akubwiye ukazira hafi mutayi wibare gushaka abantu yaha ni iwacu mutayi ni murumuna wanjye mutayi twaratandikanye usaba ubukwe tugereyo hamwe baduhereza neza umugeni ubukwe bushyikije igihe turongera turabuhagarika bishyize igihe mutayi arakomereka vuba kureba abashuti be turongera turabuhagarika ariko imana yabukoze ubwo ntiwayiterera mu ntoki se imana ni iyibare abantu badushyingiye ejo mwibare mwadufashe neza ntimwaturuhije dushyingira kare imvura iragwa ariko yabwiye imikorere yose yarangiye ntabwo namwe yabaheza umugisha mubaterere mu ntoki abantu bamutaye pasita wacu ujye tugahita kare gakunda imana iguha umugisha wibare kwibembera igice iyo umuntu yibembeye igice ari umunyabwenge abantu bose bamenya icyo gukora bamenya uwo bakurikira uwo ari we cyangwa imana wa movement bakubire mu ngaro wibare kuba umuntu burundi wibare gutuza mutayi mutayi uyu munsi naje mu bukwe bwawe inka ari iyawe ariko ntiyiteye inka akagiha umwana wacu abantu baraguha inka mushabe ngo uhaye imana ibahe umugisha urakoze ibintu bijya bihinduka akazingaro se karakora nk'ikintu kuko uru bwatsi se barakoze uwo mubyeyi niba n'abandi bari niba uzi ngo uri se wabo ngwino uyu hagarara hano komeza imana ishimwe ndashima imana yashoboye gukora ubukwe ndashima imana yadukurije twaba tumaze kugera mpaka zayo imana ishimwe amazina ni karuhanga jofuri mutayi ni mukuru wanjye neza kandi mushuti wanjye iwanjye ni mugenzi mutajya kuza inaha ngaha twari duturanye tubana neza nk'uko abavandimwe babana ariko kandi bakaba n'inshuti yawe imana ishimwe mushabe kuba umwana mwiza ntitwumva amagambo mabi imana yabaye ishyano umwana agize ati imana iguhe umushyamba usingaho mutayi urasa na siyamu bya sibona bintu ari nkubwira yemagaze aha ngaha umunezero mwinshi mutayi nazanye inka yawe mutayi unamuturanye wanjye gahirima yambwira ngo uze kuza guhereza inka musiyo guda uyu wo nuwa leta ishibarisha urakoze mutayi furedi ugenda mutayi benane kambanze nshimira imana ntabwo nayishimira yifatiye inkoni kuko nanjye ntiyayifatiye
mbashije kubashima mwese abantu baje kudutahira ubukwe utatwishyuye aratugurisha murakoze kutatwanga Imana ishimwe cyane utari ibintu byo kuvugaho byo kugushimira byari byinshi ariko uyu munsi reka mushime ibintu bitatu icya mbere kutamfatira nabi izina iyo uryita uba waranyije nakabaye mukuru wa cyamutayi cyangwa se bamutayi bose niko babonye niko babonye imana iguhe umugisha kuririnda icya kabiri wibaye kurinda urugo rwa so Imana iguhereza umugisha inka za Gakwaya kutakugarukiraho Imana ihabwa icyubahiro inka zisigaye zigarukira ku bantu nk'uko inzira igarukira ku nyanja nta nzira yambuka inyanja kuko yo hari urutindo Imana yibaye Imana ishimwe kurinda ibintu bya mukuru wawe naso bibone kurinda umugore wa mugenzi wawe bibone kurinda umugore wa mugenzi wawe bamwe bari babizi ariko wenda hari habatabizi abenshi birabananira nabikura yose igenye nyirabyo wibare wa mugore we wibare muramu wanjye wibare kutisaza wibare kutayoboza mu gakiko wibare kutayoboza kwa RDC wibare kutayoboza kuri polisi simvuga ngo mutayi byose niko yabitunganyije ahubwo bindi warabyihanganiye imana iguhereza umugisha mutayi wibare kurinda nyoko buko imana iguhereza umugisha ikindi cyo nagushimira cyane nihanukiriye wibare kwirinda inka zirabura abantu bakazivaho inka ziri z'abatutsi bamwe zirikanga abana babo bakazivaho zikitungirwa n'abandi wibare kugarura inka muri uru rugo n'Imana yabikora byarimo n'amaboko yawe uyu mugabo ntagagira ibintu byinshi cyane ariko simvuga ngo ni twese uyu mugabo agira urukundo ruruta ibyo atunze wibare kutagira stress singa nyigira ariko wowe urandenga ntabwo uyu mugabo ndasanga yiyunamiriye tugendanye kenshi asuye kenshi musuye kenshi ariko mutaye muraho musanze usanga afite amahoro aba yungutse aba yahombye usanga afite amahoro usanga yizeye imana hariho n'aba pasta bo biranira ugasanga imana yifite kurimera yibwira abantu ariko hagiraho gakeye stress akayirusha abakristayo wibare cyane wibare kwihangana ukanyego wibare gukura inka kamaruka zigarura ahangaha kandi zagiye mu rufura ntago zigaruka nge ntwari nk'ikampara igashirirayo mushuti wanjye mwene data imana iguhereza umugisha ariko ubu koko mwami wanjye wimunyobora namwiyoboye kera nangwa se yaranyiyoboye yewe sha nakaguhaye inka ariko hari umuntu niganye hariya utayihaye umukobwa ntayiha umukwe akayihereza wowe reka nigane nanjye reka uyu mukecuru wacu muramu wanjye ntabwo uri umukecuru acyari mutoya ntabwo tuzakugereka wowe ariko nubishaka tuzabikora mvuge ngo uhereze inka guhaye inka ariko hari icyo nenda kwereka uyu muntu uzaze yirebera inka utazaza kuyimushimira
numunsi waje ntago nzayigu basa abone bo bita basinga amazina ni mbende sa shimana ku uyu munsi utayi ni mukuru wanjye ndetse baba umushabe utayi muhaye mani ko mugisha bata cyo kandi franka sabite ndetse waba umushabe ndashima cyane abantu b'iki gice abantu badufashije abantu babanye natwe mwibare cyane kudufasha kuri uyu muhango ubukwe bw'umwana wacu Imana ibahe umugisha cyane ndashima ba data bari aha n'abakecuru bacu ndashima cyane mukuru wanjye mutayi Imana ikuhe umugisha ubere kutubera cyane mukuru wacu mwiza ubere kwa ambasada wacu basigaye neza mbirenge by'umusaza mukuru w'ifitingamo Imana ikuhe umugisha ibare no gushaka abantu nge nari mbizi ngo turaza kugira abantu hose se kuntu utahira abantu amakwe wabura kugira abantu twabura kugira abantu ariko se twese natwe turabashaka Imana iguhe umugisha njyewe nkureba nka data n'ukuri kuko ukora ibintu byiza byo nkunda Imana iguhe umugisha ndashima muhungu wanjye mushabe Imana iguhe umugisha kwihangana waragize inka ntabwo uzakora ko ntabwo uzi gukora nagura turungutanya aho ngo utware sene menya wagize uti Imana iguhe umugisha muhungu wibare cyane kwihangana kandi ukabuhendeye neza nguhaye inka muhungu wanjye Imana iguhe umugisha teka teka umuntu kumushima ngo ntaraba nabanza gushima abantu garuka nk'ahangaha garuka nk'ahangaha kugira ngo yinuze abanza gushima abantu bo muri iki gice gutora na mutayi abana bavukana nagera aha ngaha nkasanga abakuru banjye nkasanga ababyeyi banjye ibyo ni ibya mutayi niwe wabikoze iyo atabikora ntabwo twakabisa ndashimira abantu batahiye ubukwe Imana ibambere umugisha n'abantu bakoze ubukwe Imana ibahereze umugisha n'abadutwerere Imana ibamere umugisha ndashima n'ababyeyi bacu umubyeyi wanjye ndagushima Divini ndagushima na Mutayi ndagushima na Joji na Fredi Mateka mwese nababonye Imana ibamere umugisha ndabashima cyane ndashima n'abarumuna banjye mwibare gufatanya tugashyira hamwe mushabe ndagushima cyane udateza Mutayi umutwe najya ganza aho ngaho nkwa tukijya muri foresti n'ubyamukarara mu gasozi aba batura bakwirukansa mu gitondo n'ubitinya ukongera ukagarukayo ngo yibaye na Mutayi yanagenda ugasanga afite imu muri inyuma akavuga ati mushabe ariyo mwibare Imana ikomera umugisha nta magambo yanjye ntabwo ari menshi cyane ayarahagije kwamugisha reka nguhereze inka ushaka niba ok abagatsinze iwacu n'umwe mushaje ndanezerewe ndenda gushimiraho imana ku bukwe bw'umwana wawe ku buryo shana mushaje kurika mushaje ndagukunda urabizi nkunda neza gukunda abantu uramutse abantu useka nkumva ndakunezerewe imana iguhereze umugisha mwinshi mutayi bibare kudukunda bibare kudushaka abawe bose aho bari imana iguhereze umugisha mwinshi cyane icyo nzaba abantu bose ibintu bakora ujye ubibakorera buri munsi mushaje muhereze inka magana abiri kugira neza good okay Imana ishimwe cyane amazina yanjye ni Katrebe Living hello ndashima Imana abantu b'iki gice nibare gufasha Mutayi Imana ibamere umugisha cyane ndashima n'abasaza bacu mwese Imana ibamere umugisha ikindi cyo shimaho mushabe bari kuragiriza inka mushabe bari guhereza inka mwari guha umugisha akindi shaka akindi Imana ihimbazwe yakoze uyu munsi ikaba yatuzanye amahoro namwe mwese mwatashe amazina ni Twesa Mukarangwa ni uwa Karangwa na Katurebe ni uwa Karangwa na Nisimu maze icyo nenda gusaba nenda gusaba umusaza mukama w'abarasi yirabura umbabarira gushyika leta
telefoni simo data hamwe n'umukecuru umunzi akina cerewe ako ni nk'ibyavaga ikamara jamu ya kushishi maze baba ari we mukuru wanjye hari abana bagutwaye bagutwereye isene bashuti banjye na sabi nenaga ngo mushika hanga haba barebe just can follow up uhagurukeho gusa gutanga speech eh niba benda gutanga inka fine ariko muze bashuti banjye uwenda gutanga inka tambukaze Moses muhungu agatsinzi ari mukuru wanjye yogi muze mwegere hano ese ko mwadoye isene mwategutse ntabwo mwera ngo babarebe ndareba bagiye gutongana n'abantu kubera bagiye kunshira speech ariko nyine bakuvuga ariko reka nshikanishe kugira ngo sika dukubira briefinga briefing mutaye ndagushima nka mukuru wanjye wabayeho n'ukuri ngiye kera nshira umwana ajyaga nkuriya waraye iwacu nkare ubyukuseka na tata nkagira ngo uri muri munawe kandi ugiye gutsindura tukora nkagira ngo ni ibikire by'ikamara nagiye kucyitegereza kuri mukuru wanjye maze kwitegereza muzehe gatsinzi ndagushima kuba wicaranye na tata na mutaye nagiye kuvuga byinshi reka mbanze mbe kwa mugishima kuba umusore birabura nanjye Ubona ubukwe bwabo ok laste igiheruka abaca ni gapece isa n'amabara ok muhereze ubona ubukwe bwabo niba yahamagaye bashoti be bagomba kumutahira uko bakamuhereza inka yes komeza nakiyohereza uwo ushaka saba neza yebo cyane amazina ni mwebaze mwishakire ngo bakamuhe yesamu Harakutereriye musaba kutaha ubu wari woshose ari n'amushito wanjye none uyu munsi wari yitinde nahisabye umusaza arayinyemera nushaka mu gitondo uzarayicyura nta kibazo herezo ndi amazina ni Kristina Dan Gorda Shyamba usaba umuhaye kandi ko mugisha herezo ndi amazina Julius Mwezi usaba umuhaye cyane yaje kubona inyama asabe inka uzaze mu rurori iwacu ni muri samuhaye bari kugira neza bakatsinda abana rero dukora ibisa ahubwo ni uko nsinda mukaba mudatsinda abantu mwige kutsinda amazina ni kakuma ubuge iwacu ni mugenzi abatanze igihendi murumuna mutaye ndashima imana yatuzanye amahoro ugashika ahandi n'imihanda yari mu bariki imana yatuzanye mutaye ndagushima guturana neza n'abantu ukanasaba hafi nabikunze jyewe ibyo kuva aha ngaho ukajya amasimbi ukajya kure niba ari gusaba hafi ubwira muturanye neza niba ari mutaye ndagushima niba ari kuba mukuru wacu neza ukaduhana ukatuyobora twari duturanye aha ngaha ndi mukajya mu gihe ariko ntabwo nagiye ngo nkuru n'ubu turi hamwe ubuntu navuye aha tumeze n'uko tumeze maze ndabishimira imana ejo bundi mutari waraje usanga mu yinjiye ku gisene abantu bampaye isene bari yavuze ko aturanye mu yinjiye n'ubu nazanye n'abaho ngaho muhabura icyo abantu babarebe mukumbiye ko bantu ngwe barimo na MP muhure aho abantu rwose mutari nazanye abantu benshi barimo na MP barimo na Mutayikarakire ni abantu bakomeye hari undi modoka yaturutse gakinzimo ibembe gakwere niba rerahe gakwere ni bubiraho abana gakwere imana ivumushe imana ishima okay musabe bari kuragira inka shaka nguyu musabe uribuka cya gihe ngusanga mutoresa urara munsi y'igishaka n'inka zawe wari muhereza inka byinshi n'iki bari kugirira neza amazina Sabit Frank mushabe twine ebyiri zo kwereza inta zifite zigiye ku rugo y'itaka koka niwe ahore yajya ngo kwereze nti mani kugirire neza mani shoje mwese abantu baje gutahuke bwa mutaye mani ibahe umugisha cyane abantu baturutse impande n'impande mani ibahe umugisha kandi bajyane neza mani ishimwe ndashima rero abantu badushyingiye ejo Imana ibahe umugisha cyane mwakoze batwakiriye neza mwibare cyane Imana ibahe umugisha Imana ishimwe cyane ndashima rero ariko se yigishe mutaye ko abivugiye ni mutaye igihoni ndashimiye mutaye muramu wanjye mufatisha kubaha mutaye yaratunejeje kuko iyo biba ngombwa uba warateshije mutaye umutwe kandi mutaye Imana iguhe umugisha nawe kubahurira mukecuru
urabana abakecuru bakunze kugira inondo ariko warazihanganije uramworoye kandi ndashimye Imana yagukije impanuka ejo bundi kugira ngo ushyike kuboko bw'umwana wacu Imana iguhe umugisha rwose yagukije impanuka nanjye nayo yarankijije Imana iheshwe icyubahiro ariko ndagushima ko uriya mukecuru intondo z'abantu bakuru turazizi twese kuba warazihanganiye ukaba umworoye Imana izaguha ahubwo ikurambye umuhanda dufatanyije twese Imana ishimwe hari bakuru ba Joyce baje kumutahira ubukwe ba nyirasenge bamwe bavuye i Rwanda niba bashobora guhaguruka bagahagarara mukababona Imana ibahumugisha nabo batwaranye kuva i Rwanda ukazira hano ibyoroshye yes nimuhagurukeho nimujye hejuru tubarebe Joyce ntwaye no kubera kubaha amen Imana ibahumugisha kandi ibahumugisha okay urakoze nange mako kazindaro amazina ni nkuranganyaga hakwa mpagaze ahangaha nanjye ndi muramu wa mutayi mutayi Imana ikugirire neza cyane mutayi ndagukunda mutayi nkorera byiza mutayi ungendera neza mutayi watugiriye neza cyane uturere umukecuru Imana ishimwe cyane Joyce afite musaza bavukanye ari babiri ariko Imana ntiyakunda ko simushaka yose ko aho mushakiye nkamubona mutayi w'inshuti yanjye nkunda ko dufatanya mu buryo bwari bwo bwose uko dufatanya uko untebukira nanjye ariko nagutebukiye ejo twajyanye gushingira uyu munsi nahagaze nk'uko n'ubundi uhagarara mu rugo rwa Saro Imana ikugire neza dukomeze dufatanye nk'uko dusanzwe dufatanya rero Joyce nakubwiye ko nzakuba hafi igihe cyose Imana yatugiriye neza ubu turaturanye ishaha yose mba ndaha ishaha yose ubu iwacu dukomeze dufatanye naje guhagarara nawe mu bukwe bw'umwana wawe nk'uko bikwiye ntabwo rero nahagarara gusa cyangwa ngo mvuge gusa mfaye nkuhereze nka nshuti yanjye Imana ikugirire neza amazina nitwa Serinje John ndashimira Imana tugeze mu bukuru ubukwe bw'abana bacu ariko naravuga amagambo menshi ndasaba mubyeyi Kamari mbuze umere mutayi nka ndasaba Higiro Gashumba na Munyaneza Rubatiga muze hano mumere mutayi muze mutayi rero ni umwana wanjye ni inshuti yanjye ni byose twatangiranye kera kiri umwana muto no kugeza n'ubu dore ko abantu bagira akantu kakazinga kabazamo ariko ntagari ndavuga n'Imana yumvira hejuru yawe mutayi rero ni umugabo mwiza ni umwana mwiza akunda abantu akora byiza ntaravuga amagambo menshi kambanza uyu musaza Imana ishimwe ndashimira batashye ubukwe mwese cya kabiri ndashimira mutayi kunkunda mutayi nakweretswe n'uyu mugabo ariko nkamenya ko wiswe mutayi wese aba ari mwene wacu nyuma akamaro ngiriye kenshi vayo nkwiture ngo inka kagere inka sinjyangira amagambo menshi menshi yiki mutari nanjye nkwaye inka aba basore ni bo bose baguhe inka gutu eh komeza nyaneza komeza yewe nago nari inkuzi gaga niwe wanzanye wakunyeretse kwaje gaga yarambwiye ngo muherekeze muyeje kwa mutaya tuzareba umugabo mwiza cyane nagera nshite muyeze ndebye mutaya arashobera ariko ko tugende hanga ati tugende urenda kureba umugabo mwiza ndebye mutaya arashobera ariko bwagiye guca mutaya ya mbere mwiza mutaya nguhaye mutaya ba mwiza n'injoro mutaya si nkwituye amazina ni Higiro Gashumba na buri gihe nshima Imana ku bukwe bwa mutayi mutayi bibare utajya kure ariko naje kuguha inka nubwo naguhaye isene ukagayamo ariko inka ntabwo uri buyiganye isene ya Higiro Imana ishimwe cyane kandi umuntu wagomba ntabwo ari uwagiye nkwanga ya ako mutayi we yari yagashyizeho nka mushiki aba ni abantu twavukanye amaraso namwe
rero mutayi wajya kuzi wacu buri munsi nyabona karamuza raha byari byana nanye ndagwa nubwo nagenza amaguru haza agutayi ruko ngo hayinwe kandi kugira neza none banye tacyarusiro wa wende wito naha ni simarhanga abukushira umwana uko kano no mwana wito mbeni mtabani wanyi nubata warai nubata horo gayo kunu ya ohereze mwana ugwente nchukwezo kerezo mwana ugu wabu kwa ente ya nja kafuwa wa mtambi ya mtambi na shura maizi mzai wa guwaka tebe wa wa guwaka tebe wa nako hali ya hali yusu wa reka reka mwere kia waza shibe hawa mwomba wali le wazina ni franka mshati wazina na kutayi huku kanda ukundu ravizi wibare kujuzi nyuma ya chiza buri munsi chiza ni mukuru wanjye uri he wibare ari ku mukore utera umugira aba nazanye nabo muhaguruka gusa ari muhaguruka babare gabari gabari ngaba bazanye muhaye inaka Good. See? Wait on Kunoya. You man are wagwind. Wait to Takayim Shavent and Yanangu to Emerehamuka when you want to bomb Shavet. James Regayo, Kamomorgayo, Sam Regayo, Zachiza, Wakan Injurija to Emera. Objectively, to his Shavent to go to Mustam. Okay, I am America was Sazan of Jetro Banze, not home of Democritio. Come. Imana ishimwe cyane mutayi nagutahiye ubukwe nanezerewe cyane Mushabe ni inshuti yanjye cyane ngira ngo ari na nyina wa Mushabe ntabwo yaranze Mushabe nijye wamubaje nta muri urugo byanejeje cyane Mushabe rero ikintu wansabye abona abana banjye barahari ahangaha bagutahiye ubukwe mutayi wabiriwe n'abandi bana banjye barahari ahangaha bari buze gutangira Mushabe rero ikintu wansabye ngiye kuguha icyo wansabye Juliette Enda, reka mpamagare umucyara wanjye azi. Urebe ko nagutahiye ubukwe rero, abana banjye bari buguha inka n'umugore wanjye, n'umukecuru wawe akakureba, akamenya ko wagenze neza. Kuko nkundira abana nanjye nkagukunda. Ngwino. Ngwino, ngwino, ngwino. N'abahungu banjye baraza kuba bahaguruka baguhereze. Ariko yagiye akamusanga hari akamuramutsa akamushimira hariya. Mushyira umuzindaro hariya. Kuva hariya gushyika aha ngaho urugendo ntabwo rworoshye ubukwe kuguhereze ni ukuri ibyo niwibare kandi kumpereza inka yo gutanga Mushabe ngwayo anezerewe ngira ngo n'inkimwe yarari aha ngaha mu rugo yarari ihageze kare abana banjye baraza guhaguruka barahari baraza gutanga inka bari guhereza inka niza abana banjye baransabye Oito no curia de machucando. Nasci marhanga, oito na mão, gatina vazoxima, na. Rango a dinzre, mutai, zoaria na tanjapuxa rumoerere, oi. Está na cara com carhanga, camure mesa. O gomute rumongaru, oi, na mira mutai. Nasci marhanga. O mucaco banja nisa gambe, vim te vichem um sassireho. Tu já morri na etali, tira mutai yogo. Mutayo kwa katanu kuhisha wana wanje alhoku ya mbichi ile sente zanyenji munonga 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 ya zumui hako koko wa sheshe amurku manya mutayi kuyabwe omka sheshe ishisha chini kuye mchile ya jatu baitu ate sente zente zanje ato muntu umbe nyinu omka tari mwashotu na mutayi nera wakasu tuinebzu Koko gamba hamushaye jo mwe bamukubara ninga bagambe bindi. Konka kinyo agiye tishonga. Aha bo kubarhangana wabanamanye mutuma yabantu. Neza kugenda hari mutayi kubagambira umukagwa gwanje tinye nawe. Tinye na gutandikire. Hasa ya kuyabere na kuya oguyamtera kuyamtera. Mutayi yamujya tinda kampara. Konko humure esente zawe ninye nzine. Yabare mutayi isobere yo kakikora. Yabare. Yabare ko bwamazuma. Yabari wo kuba murunje mutuma mana nkuno bwo kuba nosha kuba hamayisho konko ino mutuma guriri ni kuna mwe munonga nabo urumwana wange ke munonga kandi yo kankugambira amasomo yabare Joyce
nkararumuka yanyu gese kankwa to mungarimuka munywano wanje kunywa no mushesha nywano mukazi wa habo kuba nyonyango rurwanjo yabarege iso kuba murunjo mutoma yabarobutaha babakazi barwi omuntakireto hari akakubareba ibintu yabarege se nakusima hagati yabanyu yabari kunaretsirwaho wankunda gese yabone mutaye hasa kuna izina na ishisha kintu kuyagira umunsi yarwo munsi nakunda mutaye na mugamba Hazi jwente zetu kwa wargiro mwusi watakeine Ente zetu zafa Ente zetu rojota kafanke enti shatu zikuratani Na mtere sumu na mwishka Banyanu baba sheja wange ni mbakunda nyowe Na mtere ku na mtere sumu yange ati indi kampara Atuko unko mundi kampara ni mbantar kumanya ente zoku zemi Atene toturin kwa wakazi mko kumuri ate Atavu kwa nyoni nyasuromu kanta jirumu Kunda atahi ninza kugarkamu Yabare mtaye Oka antere sumu nonye totergan kuhere zenyana. Yabari, ya chikanchi kusimra hagati ya bantu. Okuno mkago kwa na mnyuanu wawi. Ahavoku wananyu kuno jangu mkandu mbinkanta kuja kuratera. Wampe zenyana yabari asi, yabari mshabi. Yabari mshabi okunde ento mojo wanji. Yabari okunda mtio kairisoka, otateze shu, presha. Yabari mojo wanji okunda mtio na mtio ni mkukunda. Na mojo wanji kainu wachimanyaji, ni mkuno mtor kunde. Haze eje ntaba kasi kuturba ho, Otege kwa shoka ko tege kwa otege kwa mushaja kwa go tege kwa bana entege muna najibatwari konka ni ntege kwa kuchisha baba shesha munsa gaze isha kindi yabare na msime ntimu ka msime ntomo nangi wa mukere rimba ne mutai manya to kairo ye kan kwa kwe ya yabare mushaja imu ka msime hakuruka hakuruka ye kuri yama kure baba ntu rika yuka rika yama kure baba kwa kuri yama na banga kutsa gaze yabare yabare msime yaga isha kindi Nukutere ile sumu naga mantu uje njibu wa mtai tuwa mteka teka. Ni mpanyongo mfamile yanji. Tuwa kutuwera tuwero kutu ingana. Wa kutu wasizi. Mwewara vosho wanji. Mwewara uta anteze nsibu ya wali isha kini. Mkama kwezo mchi. Ya wala kuisho katanka na mtai. Ya mwazo titi woku za kuzika. Ono na buwa nsheleche zani za kuzika. Omana mnyonu wanjo fili. Ya wale chesha. Ya wala kumano mmanye mkaku ya wazire vanyo. Na wazima hagati ya wantu. Mbwenu mtai na kerezente ya rwamba sheshabu ya sakumperu mchishu. Good. Shemimana.